enguuto ibatanuka kora erikugaita Kiyanja Nkokonjeru okujya bebe mise inoburingwa wa kilometer emwe nubutonyeze mukaga kilometer it is 1.6 kilometers nar kilometer mwana mita rukaga nizo zuruho kandi woods yo ruguto nziza kora standard woods ya meters mukaga nzo zarabizuruho maramu eh nirwo rwo ndraba har connecting mu umurugoto ha Nkokonjeru church ganisa enjura burukugwa rufradinga cyarabanisa business zitu itwabi namakaru buto na business zizi abo kubananye business yanje guest house bani hideout and grill ngo rubuto ngo rumwe rwe ruho nduza kugwara sete nyingi so abantu bo bebembeza kwenda bo kubasa kuvangira aho government yengarive no kunabisana ishengero with honorable Robert Rukari yatwera umuganda wo rwutoru enwe agatunwe atamu amajita go kushepinga urwutoru na maramu yo kuzaho na karvati zo kuzamo nuwe yabitomanje kurangu ya rukurumanike in business zabo amhandogu okuchira amaduka abakuzo mu maramizo abakuzo mu makagabo atendibije ko yongera okukora business zabo nari kutura jo umuteko mu makagabo nari umaramizo ni imhanda keje new infrastructure ya NRM ibigenderwa bya NRM kureta infrastructure nunzi kwena ngo abantu baganyirwe mu na economic development yongera ubige to ne traffic impango eh mbeno bakuchukora zumanitwa abati yamba munonga nabo twara bo mchale abati bi west ndise nyomo Gideon.